Umva se, njye mvuye wenda kubura man, nk'ibiceri byanjye. Ko se ibiceri bya ubu hano urahansanze? Oya, Man, ubu oya. hano urahansanze ngemure. Oya, Ubu hano urahansanze. Ibiceri byanjye. Ubu hano urahansanze. Oya, Ubu se hano ndi mu kazi, ubu se hano ndi mu kazi, man. Ibiceri byanjye bana. Ubu ntabwo ubona ko ibintu byakaze? Igihe tuza ngusobanure, tuza ngusobanure. Oya, mpa ibiceri. Dore nanjye ibintu Oya, byarakaze. genda. Ariko man, ibaze kuva ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa Ubu se kane. Nanjye dore aho ndi gushaka. Undengeza man, ukwezi Uzi ko ndi kugashira neza. gushaka n'ibyuma mo hano. Ese uzi ko njye biriya biceri bya mbere, man? Uzi ko ndi gushakamo ibyuma Oya, bece mo si hano? ibya mbere, si uzi ko ari ibya mbere. Dore ni ibisazi nanjye Oya, byaranze. oya. Man, wowe ikaba Oya. ibiceri Oya, byawe. Ndagukuramo inkweto, man. Ubu hano utanze mu Oya, kazi, reka, man. reka, reka. Ibyo Ni bintu ibiceri ni ugushaka gusebanya, ibyo bintu ni ugushaka gusebanya, ibyo Man. bintu ni ugushaka gusebanya. Man, ni ibiceri byanjye. Dore nanjye byarakaze. Nta n'umuntu n'umwe wazamo hano ko nabiguhaye abantu. Reba nanjye. Nta muntu n'umwe wari, ni ibiceri byanjye. Waretse koko ibyo Oya, bintu? ibiceri Kuko wambaba kuko ngende nambaye ibirenge. Ndazigukuramo. Uzi ko mfite chérie? Ndazigukuramo. Uzi ko mfite chérie, man? Waretse kuneza abantu ko waretse kuneza Ibiceri kuko byanjye. nakubona ukuntu ibintu byagenze koko wambabara. Cyangwa ibiceri byanjye, mwana wese. Sinavoka nari niboneye utumye inataga, sinavoka yanjye utumye inangirika, wa kidayimoni. Washamo ibiceri byanjye, mwana. Waretse nk'isyagira, waretse nk'isyagira, ndagukubita n'ibi bintu. Waretse nk'isyagira ko ibiceri byawe Mwana, nzanabigura. mpa ibiceri byanjye. Uretse ko n'ibiceri byawe nzanabigura. Ibiceri Mwagiye byanjye. Mwagiye mumenya ko ibintu byakaze.